Umugabo witwa Nzabamwita utuye mu kagari ka Bwerankore umurenge wa Kigarama yasanzwe muri ruhurura yapfuye aho abakoraga akazi k'ubukarani bahageze mbere batubwiye uburyo ki uyu mugabo bari basanzwe bamuzi. Uyu mugabo twakoranaga mu bisanzwe ni umugabo utajyaga agira amagambo menshi avuga, ni umugabo ntiyanywaga inzoga, yari umurokore yari akijijwe. Mvuye mu rugo ngeze ku isoko ko nyakwigendera yari mugenzi wacu w'umukarani dukorera mu banza ubunebwe karani ngufu operative yacu niko yitwa, tukaba twakorera dukorera ku isoko, akaba yakoraga mu ikipe ipakuruye ibirayi. Uko njyewe muzi kubera ko naturanye nawe mu gipangu kimwe n'umugore we, ntago anywa inzoga, ni umurokore. Kandi no mu bakarani bakoranaga nabo ku modoka yabitwaragaho neza rwose, nta kibazo yagiranaga n'abantu. Bakomeza bavuga uburyo kibamenyemo iby'uru rupfu rwe, ndetse bakanavuga ko ngo uyu mugabo yari asanzwe ari umurokore, ngo bityo atangwaga inzoga byibura ngo uvuge ko ngo yaba yahubutsemo ahangaha yatsinze akikubitamo, bagashyira mu majwi ko ngo baba bamunize ahubwo bakamuta muri iyi ruhurura. Amakuru y'urupfu rwe twabimbise gutyo, abantu badutabaza bavuga bati mugenzi wanyu aguye hepfo aha, tuza tuje kureba musangamo hariya nk'uko n'abandi twese twahageze tukamubona, tubyakira gutyo. Rero agezeho numva barabuze umugenzi wanyu yapfuye, hageze koko mbona aryamye ara muri ruhurura ku buryo yiseguye akaboko gutya, aryamye yafunze ikofe. Mbese nkaba ndatekereza urupfu rwe nanjye nkarwibazaho. Ubwo rero urupfu rwe rubabaje abantu benshi, nanjye kandi ruri kumbabaza cyane kuko naturanye nawe mu gipangu kimwe mu mwaka, nta kibazo twigeye tugirana, umugore we nta kibazo twagiranye, n'abana banjye bajyaga iwe mu rugo. Ubu ni ukuri rwose ndi kureba uriya murambo nkumva agahinda karanyishe, navuga nese uriya muntu koko k'ejo yari ari mu bantu bose tumubona yishwe n'iki? Urupfu rw'uyu nyakwigendera narumenye nzindutse nka 10:00 nibwo nahuye n'umugabo bavindimwe arimo aravugira kuri telefone ngo Nzabamwita yapfuye. Urebye ntabwo ari umuntu waguyemo, ni umuntu uko aryamye ariseguye, bigaragara ko hari umuntu wagize ute bamushizemo, cyangwa se bakaba bamwishe bakamushyiramo tu. Kuko umuntu waguye bigaragara ko wenda, kuko niba yaguye ntayabura n'igikomere, bashobora kuba bamunize. BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigarama gusa ntibyadukundira, gusaba abaturage bakomeza gushyira mu majwi ko muri aka gace umutekano waho ngo n'ubundi uba ari ngerere, ubuyobozi bukorera muri aka gace nta kintu ngo bamariye, ngo dore ko ngo ahangaha hakomeza kugenda hapfira abantu buri munsi. Umugabo Nzabamwita ngo wari umaze imyaka igera muri 15 abana n'umugore ariko atabyara, ariko ngo umwana yamukoreye igitangaza ngo akaba yaramaze umwaka umwe yibarutse umwana we wa mbere, akaba asize uyu mwana ndetse n'umugore. Kandi uyu mugabo ngo akaba yanikoreraga akazi k'ubukarani ngaho yapakururaga ibirayi muri iri soko ryahangaha muri Bwerankore. Ubwo BTN TV yavaga muri aka gace, inzego z'umutekano ndetse na RIB zari zamaze kuhagera zatangiye gukora akazi kazo. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.